Iyi video iri kurangira, uraba ufite intwaro ituma abakobwa bakwirukaho bakagusarira. Umukobwa wese uzayikoreshaho azajya ahora akwifuza, agusarire kandi nyizera. Bivugwa kenshi ko uburyo bwiza bwo gutuma umukobwa agukunda ari ukumushimisha no kumwitaho. Ibi bishobora kuba ukuri ku rugero runaka, ariko niba ari byo koko, kuki abasore bitonda bahora bagerageza gushimisha abakobwa batajya bakundwa n'abakobwa? Ni ukubera ko nk'abandi bose, abo bagabo batumva ukuri nyako kw'imiterere y'abakobwa cyangwa igituma bakunda umuhungu. Ibyo ngiye kukubwira bishobora kukugora kubyemera, ariko ni ibanga abagabo benshi batumva cyangwa batazi ku bagore. Ngiye kubigusobanurira, nyuma ndakwereka uko wabishyira mu bikorwa. Uburyo bwiza bwo gutuma umukobwa agusarira ni ugutuma yiyumvamo amarangamutima menshi birenze kumunezeza gusa. Ibi birimo ububabare n'ibyishimo icyarimwe. Ibyishimo byonyine ntibishobora gutuma tunezerwa igihe kirekire. Bakeneye no kwiyumvamo ayandi marangamutima. Ibi ni nayo mpamvu abagore benshi bakunda cyane filime zuzuyemo drama cyangwa gutongana no guhangana. Abagore bakunda guhangana cyangwa gutongana mu buzima bwabo, kandi bakururwa cyane n'abagabo bazi gutuma ibyo biba. Reka nkubaze ikibazo, reka nkubaze akabazo. Ese waba urya indyo imwe buri munsi? Niba atari byo, ni ukubera iki utarya indyo imwe gusa cyangwa buri gihe? Impamvu ni ukubera ko nyuma y'igihe kirekire cya runaka ugeraho ukamenyera uburyohe bw'ibyo biryo. Ibyo biryo ntibibe bikikuryohera. Mu buryo bumwe nk'ubwo, gutuma umugore yumva amarangamutima amwe buri munsi gusa ni nko kumugaburira indyo imwe buri munsi cyangwa buri gihe. Amaherezo arabihaga. Reka dufate urugero. Kuki abakobwa badashobora kwanga abasore bafite imyitwarire y'aba bad boys cyangwa b'imico mibi cyangwa biyemera cyangwa bacana inyuma, kandi bazi ko abo basore atari abo kwizerwa igihe kirekire kandi bazabababaza amaherezo? Urundi rugero ni umugore ufite umugabo umuca inyuma kenshi, ariko akomeza kumwakira buri gihe cyangwa akamubabarira. Kuki abikora kandi azi neza ko bimubabaza? Ni ukubera ko ikigize ya drama iba iri hejuru cyane muri ibyo bihe byombi. Igihe cyose umugore abashije kunyura mu marangamutima atandukanye yose, ntashobora kwifasha ngo ntakururwe n'ibyo ngibyo cyangwa ayo marangamutima cyangwa ibyo bikorwa. Niyo mpamvu abagabo benshi bafatwa nk'inshuti gusa, kuko batanyeganyeza amarangamutima y'umukobwa. Itandukaniro hagati y'inshuti n'umukunzi ni amarangamutima. Umukunzi atera amarangamutima. None se wabikora ute? Ariko ntiwibagirwe gukanda like, turashaka kugeza kuri likes 1000 kuri iyi video. Igihe cyose adashobora kugusobanukirwa neza, atazi neza ikintu ugiye gukora kandi ahora ashaka kumenya byinshi kuri wowe, uba umuha amarangamutima yose ashaka. Ibi ni nayo mpamvu ari byiza rimwe na rimwe kuburana nawe cyangwa ukamubabaza ku kintu runaka. Ntutinye no gutuma arira rimwe na rimwe. Ndabizi, ibi bishobora kukugora cyangwa kugorana kubyemera, ariko nyizera. Bashaka amarangamutima menshi atandukanye. Urugero, umbajije uburyo bwihuse bwo gutsindira umutima w'umukobwa, nakubwira ko ari ugutuma aseka akanarira. Abagabo ntibabyumva, batekereza ko nibatuma arira azagenda. Oya. Niba washoboye gutuma umukobwa arira hanyuma mukiyunga nyuma, niba yagukundaga ku rugero rwa 6/10, bihita biba 8/10. Ugomba guhora umucanga ntagusobanukirwe. Igihe cyose adashobora kumenya cyangwa kukumenya neza, Azakomeza kugutekerezaho. Ntukamubwire ko umukunda cyane cyangwa umwiyumvamo cyane. Abagabo benshi batekereza ko umukobwa ashaka kumenya uko umwiyumvamo, ariko si buri gihe ari ngombwa kubimubwira, keretse niba wenda uri hafi kumushaka. Igihe cyose atazi neza uko wiyumva, uba uri umuntu ucanganye, unpredictable, bigatera amarangamutima menshi mu mutwe we. Ibi ni byo cyangwa niryo banga rituma umukobwa agusarira. Agomba kutamenya niba umushaka cyangwa utamushaka. Ashobora kumenya ko umwiyumvamo, ariko ntamenye ko umukunda by'ukuri. Ntacyo bitwaye kumuha umwanya na keya, ariko rimwe na rimwe ukamwirengagiza. Ntugatume amenya neza ko umukunda, kandi nanone ntumwereke ko utamukunda. Guma hagati. Jya wigira umuntu uhuze, ntuhite usubiza phone cyangwa message. Nakubaza impamvu utamuvugisha, ntusobanure byinshi, hindura ikiganiro. Aha niho atangira gutekereza cyane, gutongana bikaza cyangwa za drama twavugaga. Abagabo benshi batinya ko umukobwa yabibagirwa, batinya kumurakaza. Ni nayo mpamvu basubiza buri message uko abandikiye. Oya, ntutinye kumuha amarangamutima atari meza buri gihe. Ntutinye uko yitwara nyuma. Ndabibabwira kenshi muri buri video nkoze, ariko ni ukubera ko nshaka ko ubisobanukirwa. Niba unkurikira muri izi video zo gukurura abagore cyangwa abakobwa, tangira kubikora. Ntabwo ndi umuntu ukora video ngo abantu gusa barebe video bagende cyangwa nkorere amafaranga gusa. Niba ufite ikibazo, mbaza muri comment, nzagusubiza cyangwa nkore video kuri icyo kibazo. Ikintu kimwe nshaka kumenya muri iyi video cyangwa ufata: ntutinye uko umukobwa yitwara nyuma y'ibi, ntutinye kumurakaza, ntutinye kumutera kurira, ntutinye ko yakwibagirwa, ntutinye ko yatakaza ibyiyumviro, kuko niba utinya ko azakwibagirwa, azakwibagirwa. Niba utinya ko azatakaza ibyiyumviro, azabitakaza. Iri ni itegeko ugomba kwibuka ubuzima bwawe bwose. Kuki abagore bakunda kuvuga ku basore batumvikana neza n'inshuti zabo? Kuki bahora bagerageza gusobanura imyitwarire y'umusore? Kuki babafasha kumenya niba babakunda cyangwa batabakunda? Ni ukubera ko ari byo bakunda. Niba ushobora kuba uwo musore ubaha amarangamutima yose, bazakugumaho ubuzima bwose. Ibi ni byo umukobwa ashaka. Umugore ntashaka gusa umuntu mwiza umuha umwanya buri gihe. Umukobwa ashaka ko umuha ibihe bigoranye, ashaka guseka no kurira, ashaka ko ubuzima bwe buhinduka niyinjira mu buzima bwawe, ashaka drama, akavuyo. Ariko icy'ingenzi ni ukudahozaho cyane muri ibyo, ni ukumwereka ko rimwe na rimwe uba mwiza, rimwe na rimwe ukaba mubi, rimwe na rimwe umuha umwanya mwinshi, ubundi ugakora nk'aho utamuzi, rimwe na rimwe ko ukora ibintu neza, ubundi ukaba ucanganye, rimwe na rimwe woroshye, ubundi ugoranye, rimwe uba umwitayeho cyane, ubundi uhinduka, rimwe usubiza phone ako kanya, ubundi ntusubize igihe kirekire. Ntumuhe amahirwe yo kugusobanukirwa neza. Igihe cyose atakumenye neza, uzakomeza kuba nimero ya mbere. Noneho reka tujye mu kindi kintu. Tekereza ibi: umusore akabaza umukobwa: "Ukorera he?" Umukobwa: "Nita ku barwayi." Umusore: "Wow, nurse ni akazi keza, karakubereye," n'ibindi. Ibi bituma umukobwa abona ko uri kumushaka cyane. Kuri we aba yumva uri nko kumubwira: "Wow, urahebuje, ibyo uvuga byose ni byiza, ndagushaka, ndakwinginze nkunda." Ariko tekereza ibi: umusore: "Ukorera he?" Umukobwa: "Ndi nurse." Umusore: "Nurse? Ntabwo numva ko ako kazi kakubereye, simbibona. Mbona waba umwarimu mwiza." Urabona itandukaniro? Ntukomeze kumushima buri gihe. Mufate nk'uko wafata inshuti y'umusore. Niba akubwiye ko akomoka Uganda, ntuhite uvuga ngo "Uganda ni nziza cyane", ahubwo ujye umugoramo. Gutya ntiyamenya ko umukunda. Simvuze ngo mubwire ko utamukunda, ahubwo tuma abyiyumvamo mu kumuha amarangamutima atandukanye, azakwirukaho. Kora subscribe ujye uhora ubona video nk'izi zaguhindurira ubuzima. Murakoze.